Ndabona muri kunsomya urunze tuzamutse tugiye gushaka icyo guteka. Twira aho burije. Kandi irimo kubara, murimo kuvugira. Njye nariye. Ndiye mu kanya, ntawe turongera kurya. Bite? Kongera kurya bihari, ariko abana batoya bararyaga. Ihari warya buri mwanya. Abana se ntabaryaga. Mwigire hirya. Aba turashaka ibindi. Mbese nta buriya busazira nta burimo. Na ziriya nkweto zirajyamo kandi zikure. Ijemo inkweto si nini. Ntaziri kujyamo. Nta nubwo ari mbari. Nanguye. Ariko ntabitaboneraga bya bintu abazungu bazifotoraga Bapfaga byose. kwitoragurira kwa Bikabonera. kundi babaga turi kugenda ukabona ari kugutunga igifoto, abaga ari kugukora nka biriya. Cyane. Kuvugira mu bintu mwe muretse. Mbese ibyo nkora. Tuvuga nyine niho bazamenya yuko hari haba. Kandi mwabigaragaje nabi ngo ni nk'ibi bavuga. Ingorate oya, noneho bikurimo, noneho wabikuramo. Mama yabyishe kuvugira so. Ongera ukore mo hagati, urongera utangire.